crushing igaragaza ko ni ikipe APR Football Club harimo ikibazo gikomeye cyane. Baratsinzwe Adil Erad ahita ajya mu itangazamakuru avuga ko birimo biraturuka kuba bakinnyi atazi ikibazo bafite mu buryo buri matana. Ibyo byakurikiwe nuko ku munsi w'ejo abakadre we atemera ko afite abakadre muri interview mwabyumvise, Marshine Jaber, Ruboneka Jean Bosco, Ishimwe Jean Pierre, Niyomugabo Claude, Fitina Ombalenga, Clement Nigena basanzwe babanza muri ekipe ku munsi w'ejo batari no muri 18 babanza muri ekipe. Hanyuma bikaba byagaragaje ko mu ikipe ya APRFC harimo gucikamo ibice, harimo ikibazo muri dressing room, nubwo atabyemeye muri interview nyirango mwayumvise. Ntibyari bisanzwe ko Adil ajya mu itangazamakuru agakritika abakinnyi, aka umukinnyi yavugaga ni Jaber niwe ufite caps 35 muri ekipe national, niwe yavugaga akiri iminota 20. Jaber nawe yagize reaction akora mugara Jaber kuko nawe muri kitondo yagize reaction akora binyuze kuri radio imwe baganire muri kitondo, kuko yibukije Adil ko mu myaka 3 amaze hano muri saison 6 Jaber yatsinze ibitego bigera kuri 18, atanga n'imipirivamo ibitego cyangwa assist igera kuri 19, agira uruhare muri ibyo bikombe bitatu byose ekipe yatwaye. Gato kandi kana umuntu yakwibutsa nuko Adil yavuze Joel Cadre ntabwo arabakinnyi kamara, ahubwo ni nabakinnyi b'inkingi za mwamba. Ni uvuga ngo ubwo duhita ubize mu Kinyarwanda, ntabwo ari uvuga ngo nabakinnyi kamara, ahubwo nabakinnyi b'inkingi za mwamba. Hanyuma kwizi yoruma warumaze kugaragaza ibibazo byose biri mu ekipe ya APR Football Club. Wahereye ku kintu cyo kuvuga ko kuba yatwaye ibikombe bitatu akiza byatumye aricyo kintu avuga ko ubuyobozi bumugira icyo kizere, ndetse bakavuga ko Adil ari umutoza ugomba guhabwa byose ndetse akanashyikirwa. Ariko umuntu yakubutsa ko APR Football Club ntabwo yabwa mbere itwaye ibikombe bitatu bya shampiyona yikurikiranya, kuko mu mwaka wa 2006 2007 2008 batwaye ibikombe bitatu byikurikiranya. 2010, 2011, 2012 2005, 2006, 2007 batwaye igikombe cya shampiyona gatatu kikurikiranya. 2010, 2011, 2012 bagitwaye gatatu. Hanyuma mu mwaka 2014, 2015, 2016 icyo gihe bagitwaye nako gatatu. Urumva ko ubundi izindi nshuro eshatu ziheruka ni kuri Adil. Urumva ko gutwara igikombe gatatu wikurikiranyije nk'ikipe ya APR ntabwo ari bishya. Icyo nicyo cya mbere, ntabwo wavuga ngo ubwo umuntu yaje yakoze akantu gashya, ubuyobozi bw'ikipe ya APR buranyuzwe, barishimye cyane, bavuga ko ari ikintu kidasanzwe, ari igitangaza witwa Adil azanye. Icyo ni kimwe. Ama ikindi twibukiranye neza ko ku ngoma ya Adil Erad Mohamed nibwo yaraje abwira ubuyobozi bwe ati njyewe ndashaka gutoza mu buryo bw'abapro, bivuga ngo ntashyirwa nkajya muri comfort zone ku buryo ikintu cyose ngomba kugihabwa. Nibwo yazanye, urabizi ko hari ibikoresho byifashishwa y'abatoza barimo barakora imyitozo tutari dusanzwe tumenyera hano mu Rwanda ko bagira. Adil aravuga ati ndashaka GPS. GPS zifasha kumenya ngo ese umukinnyi runaka yakoze ibirometero koko, niba ari umufullback ibirometero mwifuzaho kuri no science yabikoze cyangwa yanetse, niba ari umukinnyi wo hagati ere yakavarinze yazengurutsemo iyo yose yayikavarinze. Ruba hama n'ibindi bikoresho byose bifasha umutoza ku buryo avuga nta kintu na kimwe aza kwitwaza. Ikindi urabizi ko APR yagiraga uburyo ikora imyitozo abafana amafani kereba akajya gusura, avuga ati shaka kuzaya nkora imyitozo awiklo, nta muntu uhari uretse ubuyobozi, nuvuga ngo n'abantu bari muri staff yose, abantu bemerewe kuba baba bari ku myitozo kipe ya APR, aho abafana bashakwa nijye uzajya utanga uburenganzira. Ikindi aravuga ati ahangaha kubera ko media hano naje kumenya ko ibintu byose bibara mu makipe bitajya muri media, ngomba kugena abantu b'itangazamakuru bagomba kuzajya gukorana nabo. Abo nabo ngombwa nuvuga ngo muri gukorana nabo ntabwo ibintu byose ariko bagomba kujya kubivuga. Icyo ngicyo iyo yari navuga ko yari nka contract attack, kubera ko akenshi uzi ko ufite Febrese ugerageza gushaka uburyo Febrese wihisha ikavare. Nuvuga ngo ntabwo ari kwemera ko arashaka kubanza gukora icyo kintu kimeze nka dynamite, mbese ne nko kubanza kubaka akantu ko kugira ngo
habe mwebwe ubuyobozi abanze bereke ko aje nyine nk'umupro mubanze mugire makano kikikango habe mwebwe abafana mubanze mubone ko umuntu avuga ati nje kuzantoza mudari byimwe byaye muza mugasesengura umukinyi yaje yakuse squad yageze gute hoya ibyo ngiye mu gihe mubonera kuri match ibi navuga ko cyari kintu kimeze nkaho ari kubanza kwerekana ko habe ubuyobozi habe iryo tangazamakuru habe ndetse yewe nabo bakunzi b'ikipe ya APR abanze bereke ko n'umuntu uje adasanzwe n'umuntu uje gukora ibintu bidasanzwe hanyuma hejuru ibyo ngibyo wa ibyo narimo mvuga ku kintu kirebana na ngende ku bintu wawe wagiye uheraho ku cyambere cyuko gutwara ibikombe gatatu ntabwo ibyo ari igitangaza kuri APR Football Club kereka ari ukuvuga ngo ugiye hanze wende utwara ibyo bikombe ugiye Sekafa urayizanye wende aho ushobora kuba wakubutsana n'ubwo iyo Sekafa nayo bayifite ariko badafite iyo Sekafa yo hanze ama ikindi kugira ngo tujye muno kubirebana n'ibyo bibazo bindi nuvuga ngo uraje urumutoza sezo ya mbere umwungiriza wawe nuba ngo ntabwo ahandi abandi batoza bakunda kugorwa nuko uraza ugasanga bakuru mu staff yawe irahari akubwira ngo hano duhari umutoza wungirije ari wabazamu physical trainer korana nabo wewe yegzijaga yaravuga ati nge ndashaka umutoza wanjye wungirije nizaniye ndashaka physical trainer wanjye nihitiyemo ndashaka umutoza wabazamu nihitiyemo so nuba ngo umwaka wa mbere uwo yizaniye barananiranwe kubera iki kurako n'umutoza udakunda challenge n'umutoza udakunda umuntu ubwira uti niba wesemo gukina gatatu gatanu kabiri ya Marcocha ndumutoza wungirije dukoze gutya dukinye kane gatatu gatatu kuko rero dusanzwe tumenyereye dukinye diamond dukinye systeme isanzwe dukinyeho cyangwa se arikayike dushobora kuba twagera kuri ibingibi ntabwo akunda challenge umwaka wa mbere uko wabigarutseho umutoza wungirije kubera kuri gukora kumuha challenge kuko nuvuga ngo nubwo rero wamwizaniye ariko ntabwo nawe azaza ameze nk'igipupe cyangwa se ameze nk'igishushanyo nuvuga ngo arungirije nawe agomba gutanga ibitekerezo byiwe byo kugira ngo umusaruro ubashe kuboneka abanje amwegezeyo sezo ya kabiri ni nk'uko sezo ya gatatu nabwo nuvuga ngo ni ugukorana nubwo ari uwagarutse ariko yari yarabanje kumwegezayo icyo ni icyambere kikwereka ko atinya challenge aho gutinya challenge ni naho yatangiye ibintu byo gukoresha imyitozo awikuro nubwo ari uburenganzira bwiwe ndetse no kwiyegereza rimwe bitangazamakuru abandi akanga ko bahagera kugira ngo badasabasha gusesengura ndetse no kubona imitoreze kugira ngo batangire kumunyuzamo ijisho hanyuma ikindi nk'uko tubivugaga abo bakinnyi ku ngoma ya mbere yaraje n'ibyondo abakinnyi bashobora kuba bafite nk'uko wabivugaga bahereye kuri Ishimwe wiyemereye ko we yagize ibibazo bya discipline byatumye atandukanye n'ikipe ya APR ariko ntabwo abakinnyi bose navuga ko babakuru muri ekipe ya APR bavuyemo kubera ikibazo cya discipline ahubwo nuvuga ngo kwa kuba ugumva ko uri umukinnyi mukuru icyo nuvuga ngo iyo seniorite cyangwa se uko kuba mukuru ubwoba no kuza gufasha nubwo umutoza afite inshingano zo gutoza ariko wowe muri cyagiye mugeze ahantu hari urukomeye ugomba kuba ahantu ufasha kuvuga ati ariko koca nk'uko Jaberi wabivuze ko yavuga ati koca nk'umwe mu kapiteni nk'umukinnyi uyoboye abandi ino mikino yo kurwego rwa kafu twarakinnye twakinnye n'imikino y'amatsinda muri rusange ahangaha dushobora kuba twaganira ndetse umunajwe icyo kintu cy'abakinnyi nabo bashaka kumwereka ko hari ibitekerezo bashobora ko bamuha nabo yaravuga ati abakinnyi ntabwo nza kuweza kubona yatinyaga iyo challenge muri rusange reka ubashe gukurikirana ndetse no gusesengura nubwo ibyo bikombe yabitwaye yesi nibyo kuko byagorana ko wakomeza abantu ko uwo mutoza atarakomeye ariko nuvuga ngo yatwaye ibikombe bisanga ibindi yaratwaye kuko 2019 iki gikombe ikipe ya APR yaragitwaye so at the end of the day rero ikintu gihari cyo niki icyambere nuko adire tumaze kubona ko n'umutoza utinya challenge atinya umuntu wa usa naho wamubwira ati iki cyemezo ese dushobora kuba twagendera tugakora iki ngiki ikindi ati nuvuga ngo adire yifuza abakinnyi cyangwa se groupe y'abakinnyi abwira akavuga ati ndiyo bwana ariko umuwamukinnyi ushobora kuba ati ariko koca nubwo ibi ngibi ubitubwiye gutya hejuru y'igihe twe tumaze natwe nk'abakinnyi kuko burya muri management ya dressing room niyo mpamvu uzabona amakipe yose kugira ngo abashe kubaho ugomba kuba ufitemo abakinnyi b'abasinye abo bakinnyi niba ari abagufasha kuba baganiriza ya groupe y'abakinnyi bakiri batoya nawe mukaba mwajya ku ntebe yo kuganira cyangwa se yo kungurana ibitekerezo kugira ngo ikipe ikomeze gutera imbere icyo kintu rero nuvuga ngo kuri Adil we yamaze kutwereka ko atinya abo bakinnyi kubera ko abo bakinnyi bakuru bose yabaye nk'ugena abegeza ku ruhande kugira ngo abereke ko akeneye wa muntu uvuga ati we umuntu akatavuga ati koca ndakumva so ndiyo bwana acyo rero nicyo kintu kikwereka ko niba uri ikipe nka APR ikipe y'ingabo tuzi ingabo uburyo barwana n'ibiki byose ntabwo uvuga ngo uraza abantu bose ni ngo ndiyo bwana nuvuga ngo ahubwo ushaka strategy zo kugira ngo abo badiverisere ubashe kuba wahangana nabo ariko apana kuvuga ngo urabikamo abantu ubwoba kuko niba utoza abantu warabitsemo ubwoba uriye bezagorana ko n'abantu bazagurwanira muri rusange hanyuma hari itangazo ryagiye hagaragara dutegereje Axel abantu bose
bose bategeranyije amatsiko bivuga ko Adil ashobora kuza guhagarikwa kuri saa ya saa yine mu kanya gato cyane biramutse bibaye ko Adil ahagarikwa byagirize ngaruka ku ikipe ya APR yangira ngo guhagarikwa byo bijyanye n'ibyatangajwe bijyanye n'ibimaze igihe bivugwa niho bishya bishyira biriho biravugwa ko ashobora guhagarikwa iminsi 30 cyangwa se nyine ukwezi bamwe bakanavuga bati guhagarikwa byo uko kwezi kumwe se azagaruka we na nyuma y'ukwezi ibibazo byarakemutse bati ntago tubibona gusa ikibazo cyo kirahari ahubwo cyakemuka gute Burundi muri equipe ya APR Football Club mwabigarutseho niba umuntu ageranye ikibazo n'abatoza barimo na bene wabo bakomoka hamwe nabandi bagiye babana hirya no hino akaza no kugira uwagize uruhare mu kubazana uwagize uruhare mu kugira ngo bagende byaravuzwe gato hanyuma wagarutse kubagiye bagenda Claude byaravuzwe akimara kugenda na Dr. Nabil Bekraoui bivugwa yuko hari ibyo batumvikanye binajyana n'ibyo mugaragu avugaga mu kanya gato cyane kuko ikintu Dr. Nabil asa nkaho yazize muri ekipa ya APR cyane cyane abigizamo uruhare ya Adil umuntu nka Dr. Nabil watoje mu ikipe y'igihugu ya Maroc ifite ubunararibonye bukomeye cyane nk'ubwo ngubwo akaza kugenda icyavuzwe nuko ngo umupira twabonaga abasore ba APR bakina uburyo bari barazamuye urwego rwabo kubijyanye na condition physique cyangwa se n'imbaraga n'umwuka ndirance mu kibuga byose yari abigizamo uruhare ibyo bitangiye kuvugwa Adil abonye yuko ari Nabil kandi bivugwa ko wari umutoza ushinzwe kongera imbaraga abakinnyi ariko ari umutoza wungirije cyane yakumva ukuntu bamuvuga mu itangazamakuru yakumva ukuntu abafana bamuvuga aravuga ati uyu nguyu ntabe agiye niba ugiranye n'ikibazo n'abantu muri kumwe muri staff technique warabigize mu rari kugira ngo baze ukagirana ikibazo n'abakinnyi b'abasinia urumva waje usanga wagarutse ku ngero ukagirana ikibazo na bamwe mu bafana ukagirana ibibazo n'abandi bantu benshi bora no kutagirana ibibazo n'abayobozi ibyo bintu sije wabihimbye urabona muri iyi minsi hari ibyo bita abantu babana n'ubumuga bwo mu mutwe yego burya ngo umuntu nk'uwo ngo muri terime za kera ariko zitagikoreshwa babitaga abasazi ariko ubu byarahindutse ubu ni abantu barwaye mu mutwe bafite ubumuga bwo mu mutwe ariko kera bavugaga bati umusazi ashobora gusara agasara ariko iyo abonye nk'umubyeyi umubyara uhita ubona avuze ati uyu ni mama akikanga hari aho atagera urumva hari imbi batarenga utagira ngo rero Adil kutavuga abajenero cyangwa abayobozi be yavuga ngo ni abajenero nyine abajenerali utagira ngo kutabavuga wenda mu itangazamakuru nuko abona umubano wari ijana ku ijana oya aravuga ati ni ba bosi gutya na gutya nshobora kurenga imbibi bikamera nabi urumva ndiyendere ku mugati wa reka mbanze nyendere ku mugati wabivuze nibwo bwa mbere Adil ajye mu itangazamakuru akavuga ku bakinnyi be ubundi yaravugaga ati ngomba guprotéger mes joueurs iryo ni ijambo yagarukagaho bakabivuga hirya no hino mu matangazamakuru bakabivuga ku mbuga nkoranyambaga abafana bakabivuga ariko Adil nta na rimwe twari twarigeze twumva ashobora kuba yavuga none uko umugaragaro abakinnyi nk'abo ngabo igihari rero ngewe mbona nk'uko wabivugaga Adil kumuhagarika igihe cy'ukwezi cyangwa igihe runaka ntago aricyo kigiye gukemura ibibazo muri APR uko mbibona nkurikije kamere aricyo bita personalite abantu bize psikoloji barabyiga nubwo mwaba muri impanga ntago mushobora gutera kimwe Adil uburyo aremenyemo nubwo amuhagarika igihe kingana gute ntago azaza ngo byaye ibibazo bikemuke ntazaza ngo yongere avugane na baba kadre cyangwa se babakinnyi b'inkingi za mwamba ntazaza ngo batabanye neza arenzeho avuga ati muri iki gihe cy'ukwezi narize urumva reka tubane neza ibyo ntibizashoboka niba ikipe ya APR ibona Adil ari ikibazo nk'uko byagiye bisobanurwa n'ibyo bibazo byose twabonye nashimirwe Adil bamuha amafaranga ye kuko aracyafite amasezerano kugera muri 2024 urumva yarayasinyeje ubundi hanyuma Adil ashimirwe urumva kubera ko nawe bizamufasha uburyo uri umutoza wenda uri ku rwego nk'urwa ba Adil barabatoza mu bihugu nka za Maroc abana ba Iburayi afite n'ubwenegihugu bw'Ababiligi ikintu cya mbere tuzi ni uko bagomba guprotéger image yabo sibyo cyangwa akazi kugira ngo reputation yabo idapfa urumva ibyo ngibyo rero Adil nawe nk'umutoza mu prosinze ko ashobora kwemera guhagarikwa uko kwezi ahubwo yasezera ashobora gusezera mbere cyangwa se n'ikipe ikamusezera muri rusange bakamuha amafaranga ikibazo cy'amafaranga muri APR ikibazo ariko ibyo ngibyo icyo twakwita icyo kirayi kitameze neza ntibagikure urumva
kigomba kuva mu bindi nuko gahunda zikase niko bimeze kigomba kuva mu bindi kugira ngo bakomeze ikindi bura adire tubuse n'abantu ko ubuyobozi bwa na muryamyo mu gihe atabagemere no gutoza n'ibyamugara ngo igihe byabo byabonekeye biboneke no sezo tuzi igihe kinini yatoze yari zadire burinda no mu bintu kimwe mu bintu bakibara kubona ko nta byangombwa afite kimwe mu bintu ngamere yo kumwongera aya masezerano adire ngo kuba yaragiye kimwe mu bintu ubuyobozi bwa peri bugomba gushimirwa kuko buriya babaza uburyo bwo gutritinga abantu nubwo waje uri umusivile abane uyobowe n'ubuyobozi n'abayobozi binga babundetse banafite n'amaranka ari kuri rwego hejuru bakubakunda guhe kuguhereza igihe naba bakiri bavuye mu kipe ya peri gukwera discipline bose bahabwa igihe kuko uzanarebe kimwe mu bintu bya peri ushobora no kugenda mujyanye na muri delegasi ugakora majabu muri ngo muri mu gihugu runaka ariko bakarwana no gukavaringa ku buryo icyo kintu kitanagaruka no gukize kuba kimishikane icyo kintu no uvuga ngo harimo abantu benshi bo bavuga ati APR ari bindi bazo cyane cyane kubirebana burya nanone n'abakritika na politike n'abazabanze amenye objectif iyo politike ijya kujyaho zari ziyese zagezweho kuko hari abantu bakritika gusa barebye gusa muri rusange uko iyo politike ikorwa ariko batazi izo objectif ijya kujyaho bundi zari ziye ese zagezweho bakabaye bundi babanza kubaza abanyiru kwishyiraho icyo bashakaga niba cyaragezeho cyangwa kitaragezeho nibo bazi igihe igomba kuranya ndetse n'igihe bazayihindurira so kuko Axel amavuga rero ku kintu gihari cyo turebye kuri Adiri ku bintu byose yahawe gushyirwa muri comfort zone buri kimwe cyose finally nawe tumaze kubona ko n'umutoza ushobora kuba yaragiye nyina kisha muri uko kuba ikipe bwayo asanze ifite legacy ifite icyo gitinyo ifite icyo kintu cya fear factor hawe ashyizwe muri comfort zone ikipe bwayo nayo isanzwe ifite uburyo bw'imitegurire bwo gushaka insinzi bwayo uburyo bushobora kuba byafasha uwo mutoza abeza hano mu Rwanda n'icyo gitinyiro cyose muri rusange n'ubuyobozi n'uburyo buza gufasha byose muri rusange byakuze byashyirwa hamwe finally tukabona ko aho bigeze ubu ngubu Adir kera kabaye n'uba ngo kwa kwishahisha mu bantu n'ibyo byose n'ibyo byose akisha muri shadow ya bimwe na bimwe nk'uko arimo arivuga Birik Bekrawi akoze ibi Facebook mise n'uba ngo yagiye muri shadow n'uba ngo hari shadow yararimo bamugira itangaza makuru iyo hari shadow yararimo rero at the end of the day inuba ngo ikintu yiri kigiraho kiri Febrese zabaye associated ku itangaza makuru y'igihe cyose n'uruba ngo ariko ubundi byaragaragaraga ntabwo ari ukwanga ape n'uba ngo iyo utangiye kunanirwa management wo kizanira umuntu ukamwirukanira ari we uhitiyemo iyo choice kubera ko ubona ko wa muntu wazanye yarageza akabona akazi ibyo watekerezaga na Billy Becker aho yabonye akazi bita bikwereka ko ntabwo ari uko yagiye kuko adashoboye ahubwo wowe kuko uri hejuru aravuga ati uyu muntu ashobora kuzanzamura noneho n'ibyo byangombwa tujye tubikugenda akavuga ati ariko ntaranabona ibyo byangombwa ashobora kubona kwitwa inshuro umuntu akaba yagiye yarabibonye n'umwaka yatoje ibyangombwa yamaze kubibona muri rusange ntabwo ubyemera igihari cyo nuko ubona ko iminsi uko igenda igaragara nuvuga ngo nubwo hari ibindi byinshi bishobora kuba twagarukaho byatuma ikipe ya PR ikomeza kuzamuka ndetse no kongera cya gitinyiro cyo kigaruka ariko kuri Adil Erad Mohamed we personally nawe tumaze kubona ko n'umutoza nawe ushobora kuba kwikore ntashobotse ndetse no kwikorezwa ubundi ikipe nk'iyi ngiyi nawe hari izindi nshingano yakaba yakora ubirebana na coaching staff reka dusoze ku ngingo ya APR no ko twayishojeho turaga